Isezerano rya kera, igitabo cyambere cya Mose, cyiswe itangiriro, igice cyaho ni cya 47, umurongo waho ni uwa mbere. Haragira hati, Yosefu aragenda abwira Farawo ibyo byose, ati, data na bene data n'imikumbi yabo n'amashyo yabo n'ibyo bafite byose, bageze ino bavuye mu gihugu cy'i Kanani. None bari mu gihugu cy'i Gosheni.